ni William Twitcher nirukuruza magneti rwogira ndetse banyita teacher of love ndetse ni njubegezo y'ibintu by'ubwenge uhitugiye gukomeza ndetse kuri izi motivational speech cyangwa motivational quotes mugiye kujya muri bano kuri YouTube channel yanjye nizigarura iminsi yo kubaho mugakomeza kwiyongera iminsi yo kubaho ndetse muhite mukora subscribe nizizaje ziza buri munsi mbagezeho n'izindi apps nziza zo kugira umuzaje muri ya frame zacu subscribe twikomereza twidudube ubundi nje ni nako nitwa ugitwara kuri subscribe gutyo babikwereka dukomeza tududube nubundi iyo kuri frame zange zongera iminsi kubaho twikomereje aho kugira ngo uzahanagura amarira kuriho uzahanagura abo bantu ubwo batumurira ndetse nabo bakuriza rimwe na rimwe ndetse kibori ngombwa kugirwa nabo bwa witandukanye nabo bantu bakabaye bakuriza bizaba byiza kugira ngo ndetse uzabe inama rusange abantu baboneraho bafatiraho buri munsi uzibera na rimwe rukumbi yonyine byibuze uzaba impamvu nziza abantu bazakomereza kwizera mu bantu beza abantu uzabahereza igihe ubahereza umwanya ariko ntuzigere wingingira umuntu kugira ngo agume mu buzima bwawe uzabareke bakora ibyo bashaka buryo cyawe kiba ari cyawe kizahora ni icyawe naho kizajya Yikuzaba impura koko ariko ntuzigera ubi ndagusabye ntuzigera ubikigurye Nta muntu uzaza kugukiza mu bibazo ribo ubuzima ijana ku ijana n'inshingano zawe nutitaho nta uzakwitaho agaciro kawe ntabwo kagabanuka bitewe n'uburyo umuntu atabasha kubona ibyo kwiriye ntabwo ibyo nta kintu kigabanukaho akenshi uzaba warira umuntu ariko ntuzigera ubikigurye kugira ngo wongere umwizere cyangwa ngira ubizere oya isi bazagucira imanza abantu bari kuri iyi si rero bivuze ngo ugomba kuba ubuzima bwawe kandi ubuzima wifuza nta muntu muri iyi si ndetse umeze nkanje cyangwa umeze nkawe uri kureba uyu munsi birashoboka ko ndetse hari umuntu umwe uzavuga kuri umuntu udasanzwe undi akavuga kuri umuswa cyangwa uri umuntu wa fake birashoboka umwe azagushima n'undi ntazagushima ariko byose ubyizere n'abo bantu babiri bose uzabizere abantu bose ibyo bazabavuga ibyo bintu bizaba ari byo kuko nge nitwara mu buryo butandukanye biterwa naho ndi ntuzigere uhinduka ndetse kugira ngo wemerwe n'abandi bantu uzagume gutyo umeze umufana wawe udasanzwe ni wa muntu utazi umwanzi wawe udasanzwe nanone ni wa muntu uzi ntuzigere utuma ndetse abantu baza mu buzima bwa gutyo ngo bakugende mu gutyo ntuzigere wemera abantu ngo baguciye mu buzima bwa bazi bakuri bati ntuzigere wemera ndetse abantu bagucira urubanza ibyo ntuzabyemere ntuzatuma abantu ndetse bangiza imyitwarire yawe uzige yego gucunga uburyo cyo kwiye kurakara ndetse n'iryano nakwiye kwihangana ntabwo abantu bose tumize kimwe bamwe bashobora kuzakubwira ngo ngende uwo muntu udasanzwe abandi bakakubwira ngo ngende uwo fake birashoboka ariko bose uzabizere kuko byaterwa ndetse na mudu bansanzemo kandi ntuzigere urekera kwerekana abantu agaciro bafite mu buzima bwawe n'icyo basobanuye kuri wowe uzakontrole ndetse ibyumviro byawe ndetse uzige gufata uburakari bwawe ndetse n'uburibwe ufite ubuhinduremo imbaraga izo nizo mbaraga uzabona mu buzima ukazihagararaho mu gihe muri make utita ku byo abandi bantu bagutekerezaho nibwo wageze ku rwego rudasanzwe n'ubwisanzure bwa mbere muri iyi si rimwe na rimwe uba ugomba kwigira ndetse ikigoryi kugira ngo ndetse nawe abo bashaka kugira ikigoryi bagira ibigoryi aribo imyitwarire yacu ndetse ntabwo ishingirwa ku rugamba twatsinze cyangwa urwo twatsinzwe ahubwo ishingira ku rugamba ubwacu turi gutinyuka kugira ngo turwane imbaraga ndetse z'uburyo utekereza n'ibyo uteganya kugira ngo ndetse uzagereho ibyo binganya na karite ndetse bigena karite y'ubuzima uzabaho niba ufite umuryango ukunda ukaba ufite inshuti nkeya nziza zikuriho ukaba ufite ibiryo ku meza yawe ufite n'ahantu uri kuryama uri umukire kuruta uko unabitekereza buryo umuyobozi nyawe agomba kuba afite imbaraga n'ubushake budasanzwe bwo kugira ngo yihanganire ndetse iby'abakoresha be cyangwa se iby'abakozi be batabashe gukora
ijyemo yego ariko ntago uzayihatiriza kugira ngo inywe amazi icyo cyo ni kidashoboka mu buzima ibyo ushaka ntago bizigera biza mu buryo bworoshye ibyo byo bimenye kundubabaza umuntu ukamubabariza umutima ugakomeza kumuvugisha ariko ukabona ari gukomeza kukuvugisha yishimye na kubashye uzizere gizera neza umuntu aragukunda kwihangana ntabwo ari ubushobozi bwo kugira ngo utegereze ahubwo ni ubushobozi bwo gukomeza gutegereza ndetse wihanganye umukire wa mbere ku isi yaravuze ngo Jeff Bezos ngushobe kumara imyaka induri gukora ndetse nta kintu ubona ariko mu mwaka wa gatanu ukaba umuntu udasanzwe kuri uyu mubumbe turiho gitegereza gira kintu gito nkubwira ushobe kubwira abantu ndetse uyu munsi mutanje business yanjye ukabibabwira ku mbuga nkoranyambaga uzabona like nye comment ebyiri imwe na rimwe ntunazibone ariko nuramukubwiye abantu ngo wabonye kazi bazishima abagwira iki nkamagana inani cyangwa igihumbi ndetse bazishima no kubwira congratulation ariko nta muntu n'umuzigera kubwira ngo ihimbire umurimo wawe ndetse watanje business yawe ku giti cyawe ngumve barabyishimiye kugeza igihe bizaba byaciyemo ndakubwiza ukuri niba ubasha kugira ngo ukontrole ibyo urya n'ibyo unywa birashoboka ko nta n'ikintu na kimwe utabasha gukontrola nitaye ngo wacerewe uri gutangira ibintu ucerewe utangiye business ucerewe utangira gukora ucerewe wetangira ukuri nta kibazo icyizere cyatakaye mbabarira nta kintu bigisobanuye nta kintu bikivuze ya mukore subscribe n'urukuruzi magnet rwoje ndarukunda cyane cyane dukomeze tududube like comment share ndetse na Instagram yacu ni William Twitcher ukuruzi magnet rwogera teacher of love bas ushaka no dusobanuye mwese muhita mujya kuri YouTube yacu ariho nimero uretuze kurundi tutangira rero filime z'ubwenge ndabakunda cyane cyane.